abaye subishimira izina rye ryiza biba mari mibabaro yarayimaze pe imana yampaye imbuto ntacu yanyima ngo rika batinyura umutima umutima Mese byishimo jamaa bimeze bitese bimeze bitese namahoro namahoro ndabona ukarimo nkarimo nyine ariko mba ndi no mukandi ubwiriza mba ndi mutuzi tubirurebye hari twivuga butumwa akaba n'utungutu nyine two gukora akazi k'imotari duhuriyemo savugira ndese kutamuzira Yesu ntawenze cyangwa wenta agakuzi nakeka imyaka ufite mutaziranye Yesu none ni muzara wawe kubunyoje ntamumenya mwarabakire twe tubakene uri umunyamurenge Ndishimo rwose. Umva nkubwire ikintu kimwe. Urabyumva neza ajya ryazina ryawe niri huzu umbwire. Abanyita metisi. Umva ko ese ninde wakwisa umumetisi usagucya kabantu bose badakijwe koko. Yana rakijwe mana. Uzi ko abanyabza babaye umuntu wakubwiye kuri umumetisi usagucya ninde. Nabuze izina nako nigeze mbatizwa mita mu ryanje. Ayi. Takundi. Umuriro nuzu genda waze bihangana nti bagukandagire gusa amakuru se. Amakuru namese. Banza utari ishwinzu batange kugwamagara ari bugeze kwiseta. Uyu ni umugenzi. No mugenzi. Amakuru se meti. Amahoro namahoro. Namahoro. Ndagira ngo kubaze ikintu kimwe buriya tuzadura buri giye kugaseta ukancika nyine nkabaje mu gataha tutaganiriye. Ndagira ngo kubaze ikibazo kimwe. Ese urabatije? Oya. Ntagubatijwe? Nago negeze mbatije. Kubera ko utabatije. Kuko ntinyamazi. Utinyamazi? Hari wari wakunigiyemo se abandi bose kubaje. Ubu se yamaje kubatizwa ngo uje utwara abagenzi? Wabyo murimo. Umva nkubwire. Urashaka kuvuga ko nta kintu umuti kumariye kuba wabatizwa no kugira iki? Kugira ikintu cyambere. Kugira ngo tuganire kandi uri inshuti yanjye ndabesha. Oya uri inshuti yanjye. Umva nkubwire. Iyo umuntu abatizwe. Ariko mbona uzabonana na nzambe bikuruhije. Nzabona iki? Uzabonana na nzambe bikuruhije. Bizandusha gute? Nzambora muzubune. Mumbwire ninde nzambe. Mungu. Awo ngubonye. Tacoroshe nkabyo. Umva nkubwire mete. Ndagira ngo nkubwire ibintu bibiri. Kaho wagereye mu kimotari y'imyaka umaze imyaka ingahe? Maze imyaka 16. Imyaka 16. Yose. Yose. Utagira moto yawe uzukodesha nje yo naraje muri uku kwezi nkabo ni yanje. Inzoga ni mbi yewe. Agacupa si ikintu. Umva nkubwire. Umaze kugonga abantu bangahe? Manuka amaze gukora ni nyinshi cyane. Ntago zabura none se? Ntago zabura. Hari igihe umwe inzoga nyinshi gahunda ya leta yagerayo amahoro yo ntiwayumva. Rega inzoga si nyinshi. Igerayo wagonza ahubwo. Inzoga iyo ngiye kuyinywa hari ijambo nabonye ukoresha bibiliya. Hari ijambo Yesu yavuze ari ku musaraba. Yavuze ngo iki? Yaravuze ngo byose birarangiye. Avuga irindi jambo rya nyuma ngo ufite inyota. Yararivuze? Yampaye nkarusa. Oh Yesu wiwanyu umva nkubwire. Yararivuze ngo ufite inyota. Soma muri birura. Inyota yavuze. Urabyumva? Niyo uhaye uvuga. Wewe ko ndakubona mi inyota biriya bintu baza bitango ni gasesa arandi wa motari bazanywa ngo za gasesa. Urabyumva neza? Umva nkubwire. Icambera aka kazi dukora ki motari iyo umwa uri mu kazi. Urabyumva neza? Ariko rero motari nange aho nagira igitekerezo. Oya ntaga itekerezo, igitekerezo cy'umunyonzi mu wa motari ntacu. Sanga wa motari muri de urajya muri bigo umva kubwira mu cyiciro cyawe namwe mwahereye umva nkubwire twahereye hasi se waruhari gutera pompaje yavuze gukena se utarahereye hasi ninde hari umwana utarakamba kanze yego ara umva ikindi ngaho urakera genda ubanze usonesha ugo rukwete dore rwana cite sibyo nta kibazo ureba aho muza musangira abantu barira muri restora za 200 karavuga iki wabona gafere ka buzagiye kubandika umva nkubwire ntungoreze kuri mota ahubwo no motiza yogeshwa amazi ashusha umva twiganirire nagira ngo nkubwire hari gahunda zimwe na zimwe usanga wishe kwera kumwe uzumva nimba leta tubwira ngo ibitungo bizagera y'amahoro uku nguko wowe bizazame nti bakwandikiye muri feruje ku iviora eko nyandikiraho ni inshuro nyinshi cyane ntago bizabura ari nicyo bita Sophie urakize se Sophia Nick ikamera iba ahantu gutya muri kuri iriya ndayizira se yamfata mva muri 20 njewe umugenzi yo mutwa kamwe ngo kuriruka cyane utwara bangaye ku munsi ku munsi eh twara batunganye gusa sinzo twara ngo ugenda gutyo tubunyibunyibunyibunyi njewe ngendaga kempa kankukejeje ujya njewe hari nigi umunyamaguru asiga urabyumva kwera ko niyo mpamvu ukora nakazi congo akazi congo iswara yigira se uhawe isebza yeze ko yagiye umva ko yarikomereje yarategesheje yahuye na nzambe yahuye na nzambe niki cakubuye ko bahuye nuko nimero yo nayibuze ngo muvugishe kugira ngo wambare no congo nambaye wowe nuko wabaye nuko wabahabaye ikintu kimwe gusa mbaza ngo niki ikintu kiba cyarabaye kugira ngo wambare no congo nambaye n'amafaranga iguru nuko habahabaye kiriyo canyo korome Bure are yagenda nakwemera byose. Nange gatuzagira ubufuti. Jambo ry'Imana no rurimo neza ariko. Ya modoka itabi yahageze. Ishaka akamotari wanyereje kambe yutse kanze kuntwa. Jambo ry'Imana rurimo neza. Yewe bibiliya. Rekanze mane fata akamoto ndahita mpagera none none muri he? Na kibazo ndaje ngusange cyo misaga. Nzambe mba nabibonye. Cyane.
buretse gatoko uri muri urira moto nka uri muri urira umugina sha uyu numugina urira ugiye kwihagarika se nkwara hani imbere boss itondi moto iyi moto ntagihumbi cha kiriho nyigura banza ucuceke nkubaze ugiye ugiye gukora iki ngiye hani imbere hani imbere kimisagara ngiye kurangura ikibazo saha imbere ugiye gukora iki ngiye kurangura itabi ugiye kurangura itabi kirazira kikazira mvira kuri moto mvira vaha naka kamotari karambe yutse se umva nkubwire niba nkubyutse ndamaze sangwa ngo ni usanitamije sinagutwara urabyumva mana umubare no kuvuga itabi muri aka kanya bose ngo uri wowe isaya gatatu tugende mu matwi hanyuma aramureba hano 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 hambere ifungane ayo arage ayo ntabwo tabe naga nkorana nabyo kabisa aga nkorana nabo nawe sura mwanze mana umuntu sikumbona umwara muto wingi tabi gute wowe umva nkubwire sha ko ndabona nimba metisi yako metisi umva nkubwire umva nkubwire mwanze kuntwara se uyu mungu arari mu kwezi kwa nyuma ko kwishura inzu ariko nimba yakwanze tiyo twara shitani genda hara kuri ya munyonzi ndabire rwose se ngiye kujyanwa nkubeshe genda twigendere bo nani dusanga meti urashimishije cyane nazane nura munyonzi ni wari abanyonzi niba bazabana mu matayi bakanwa nayo mu bipapa navanga agenda umva nkubwire umva nkubwire ukoze kintu ciza ongera fer station kabisa meti ndagushimye cyane umva nkubwire ntago nayoga kwiga jewe umva nkubwire hari ikintu nshaka kugufasha mu buzima bwawe nubwo utagira umuco w'inyuma kubera ko ufite igikara kibi kuri hano umva neza ariko ndagira ngo ugire umwe umuco imbere mu mutima wawe ese ikintu ujya kumfasha ni mu buzima bwanjye ntago ngiye kumurika itara mu nda ko ndagira ngo ugire umuco uva mu byanditswe byera kurabyumva kuri hano kariya witwaye neza wanze itabi ejo uzanga gutwara indaya ntandaya nimwe nzatwara ahangaha kuri moto sinshobora rero ibintu ni gake gake uzagenda uhinda hore se pasta amafaranga uzayakura udatwara abantu bose mbonye abantu bose umva nkubwire gukira ntago bisaba kwiruka ngo wiruke ubu abantu bose ko twara moto nigeze niruka nka moto utekereza gake gake ukagira imibare ukagira ico bita saving ukagira ubufura ukagira n'ubukristo iyo ufite ubufura n'ubukristo uzukira ubu ko utwe imirimo ibiri urayikora ugakora w'Imana ukanatwara ayiwe jewe se mu rugo abana babona icyo barya jewe nta nubwo bazo batinda kujya abana banje bajya saa 2 bakongera bakajya saa 5 saa 6 gaho nitegeko yumvikane ko ukora umurimo nk'umwe wa Yesu rwose uratubura nuko bibiliya iratubwira ijambo ry'Imana ngo Zakayo yari mu giti ngo Yesu areba Zakayo cyari giti kimeze nk'uku nguku giti kiking kimetiswe ngo Yesu amurebe kurabyumva neza Zakayo ni uriya mugufiya uri uresha na nyokoro muri ya nyokoro wabonye bebe ngi bebe ko ndakubwira ijambo ry'Imana ni bebe nika kwasi bebe ubu ntago zina sireye zari ziri n'amasirenge uzi kabisa bebe iri ya nyine yagize gutyi kubita kisi gutya nyine ntago ntago sobanura neza simpa y'mzungu ntago shonera yagize gutyi gakubita kisi Yesu gutya kubirenge uri umukobwa w'indaya bibiliya zivuga hago yari indaye none sura ni baby he amukubise kisi gutyo ukuntu amukubise ni baby se ni baby ari muri baby so mbonye pasteur wa fake kabisa aya mva kubwire meti turi futi wini gose ntago bizi se eh ntago bizi ariko none ni hoye vuga gutya kana muhara gura kana muhara goza imisatsi gutya mwiriwe mama we ufite gahunda tugende ntani yasanganywe mu buzima busanzwe ngafite gahunda pasta gahunda se kurumva tayasanganywe gahunda ngwe no ku bantu bagira gahunda iyo bita ho muri tane nayibonye bite byiza uvuye he mvuye mu rugo hari imbere uvuye mu rugo none ubaza abana abantu bacye aho bavuye naho bacye twara mwani bende none se uva nkubaza umuntu yaba avuye kuroga abantu akaza ntamenye yavuye je ngomba kwishyura umva nkubwire amafaranga nzayabona menshi uri kuniza ndashaka kugenda umva kubaza uvuye he mvuye mu rugo ariko ko naye nagize na hari ico namenye na hari kintu namenye umva kubaza mu rugo ugiye he ngiye ku isoko ku isoko aho ureye no kwambara ikanzu igera mu ntu ze mu gutwe se buri hantu hose ugiye guhaha iki je nago bikureba ari ku moto ucuruza imyenda y'intu ze bakobwa bazabiyambura ubujyo no arizo ugiye kurangura no mu motari ni igitangaza ibyo igitangaza nyine kukubwiza ukuri se umuntu wambaye imyenda nkabugiye muri anniversaire nabwo ni rimwe na rimwe abantu bambara no nambaye neza wabikunze aiwe aiwe we kwizunguza mukobwa utantere ikibazo umugore yaragiye umugore waje yaragiye yagiye mu bukwe bwawe ni wa tongere kwizunguza udatuma mba nabi mu kazi ikumva mva nkubwire kintu kimwe kujane umva kugire metis we jewe ndi ndumutumwe umva kugire sugiye ku isoko akira kaske nta kibazo kare kose se ubundi wigiraga ibicyo utarajya kugira ngo uvuge eh none nkunda kuvuga
abara hare bahejuru ngimifuka ishati naho ntakibazo nibwumenye uzacyura ngashye uramenye abamotari nkaba ngaba vuga cyane ndabwo reba rugo nk'imifuka ishati ubure bahejuru ngimifuka ishati iyo shati ariko si yaso niyo niguriye umva ndabamenye itonde ndagiranga aha ngaha mukobwa ugende usoma muri iki gitabo c'abakorinto manuke gutye nugera mu migani no mu ndirimbo za Salomo uhacecekere turatugeze iyo tuje ndagutwaraga ke none ibyo muye na byamuse ibi biratuye kandi kanombe pasta nta muntu ndatwara ngabumbe bibiliya agi kanombe aragera mu migani nahagana mu migani eh ijaho nkwereke gusa si sta nugera mu migani ngo hagarara upfa kuba wayicaye umuto yanje nta ngo gutwara umuntu ku mafaranga yo kagenda umuhaye nibizamini bingana urava ubatizwa pastor rwose naho ntakora mu murenge vuga subiza yego cyangwa we ushobora kuba utari n'umumotari gusa aho gukora n'iperereza ku bagenzi nyine papa we ntakora mu murenge umuzi gutu ndamuzi papa washinzwe irangamimerere hariya ku murenge kurabyumva neza impamvu kugaruye aha ntagaruka uko nanze kugutwara ni ukugira ngo usubire mu rugo wambare imyenda iboneye indangagaciro mbone kukujana kujana usa neza nanje nishimye abamotari bandi mwari muri kumwe nibavugaga yuko ndi ku cyangwe none wowe ngo nambaye ikihe cyangwa Nusurabona tsa nabe. Uraja kucangwe suri safuria kari zo bazabashira kucangwe. Genda wambare neza uze tugende kandi kindi dore kwere. Rekura gato yankare. Kugira ngo utagenda ukagumayo genda, genda. Genda ugaruke wambare neza ukureme imyenda yakwambika ubusa, ugaruke ngo utware. Ibintu byo kwambara gucye n'umuco wacu ntubishigikira vuyemo gukizwa rero. Ngaha fata bibiliya yawe byanditswe nabibonye. Kwisuzugura. Iyi ni itumye dutera imbere mu gihugu cyacu. Abamotari bikijyangira. Genda uhindure imyenda uze kujane ntaki, ntakintu twapfuye. Rorema. Nuko numvishije kuziranye na papa na wundi nako. Oh kuri ibintu zose biri hanze neza neza. Ambara ambara uze kujane kugira ngo ane ko nta mutima mu burimo. Yeremia. Nzakora nka Yeremia, nzagendera ku mirimo Imana yatumye ku bantu bayo. Pana gukurikira ibintu by'amafaranga ukirengagiza kurengera umuco na kirazira z'umuco nyarwanda. Abazanye murezira ezira ni mwiza cyane anganza mu mukunda cyane. Indirimbo za Salomo Egeri Yerusalemu buke ku munsi wa 12 mu kwezi kwa mbere duhaguruka ku mugenzi ahava tujye Yerusalemu ukuboko kw'Imana yacu kubari twe idukiza amaboko yababisha amaboko yababisha babantu bazawandikira umuntu ataranavuga nuko abapolisi wacu mu Rwanda bazabitwara neza nawo muri Kongo ni bibazo nabaduciririye ibico mu nzira tugeze ku murongo wa 3 tugeze Yerusalemu mu tubasira 3 nuko umunsi wa 4 wagarutse aha vuga ngo trebye ngwino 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 none uragenda utwaye nishimye cyane none niyo utwara nogenda ngwino ngwino nano kurebe ngwino bazabari bimbira indirimba bakobwa ngo nyampinga ngo nyampinga uzumva uko none ubaye nyampinga ubereye Rwanda urazumva yakira kaske wakire ni gitabo none none ushaka kumwire ngo twari rubondo kuko wiyubashe naje ubwo agabanya amagambo yawe nayumvishe ndwaje n'umutima akira ishakoshi yawe naye nafashe kugira ngo utagumayo nzi ubwenge cyane none uri yubashe naje wanyubashe reka nkubahe naje kujani ubwiye sivyo motari yewe motari kiraryoha cyane iyo uhaye ubwiriza abantu ubuse ngiye kugeza mu isoko ngufashe guhaha urabyumva neza oya nabyo nyeneye ndagufasha guhaha nti bari buguhende guhaha inyanya guhaha kuko uburi mushusho y'umwana w'Imana urabyumva reka nkujane nibyo ngiye guhaha uri butume byibagirwa bite n'amagambo afite ntago buzibagirwa janye n'umuntu w'Imana wabonye tunashize bibiliya impanuka no
Salama, Nick, oya nsuza neza. Ntabwo ndi mugenzi wawe. Oya, yo ndi umugenzi kwa motari ntabwo twabonaga wa mugenzi wange n'uko twa. Ahubwo nari njya ni Kanombe. Aha ngaha turi ni enta gari Kanombe. Ni Kanombe aha turi. Ngiye hano hirya kubigega ariko we nagufata. Ugiye kubigega he? Aho uvuga ngo ugiye mu kigegama imbere aho kumweramo y'ikuzo. Kumweramo wide ndanabimenyereka. Oya, ngiye kuri umujama wanje urumva baramubeshye niki? Ubiki nibiki baramukiye kutunumane. Kubera iki mushuti za wari uhagaragaye wabesheho? Oya. Numujama wanje urangwa n'umwana mwiza. Bamubesheke. Baramwese ibintu by'amateleviziyo mani ngapfumura amazu niki kandi ameze nkanje neza ni wewe bivuze televiziyo ya directeur umva kubwira oya umva kubwira none ese ibi musatsi wawe buretse gatoya ntago uzi ibyo byose barasta se abarasta ntago wafata numbere kutisanyura wallahi ko barasta wallahi je nisanyura amuze nawe kwisanyura nukugira gute ukisanyura umutima wawe ukawufata ukawumena kwisanyura nukumenya ibintu umva ukabifata umva kubwira abarasta ndabazi nabantu barangwa n'ibikorwa byiza ariko wowe barangwa n'urukundo ibyo bita one life kwa byumva neza ariko oya ntakanta ariko rekana n'agashireho ntago ntakibazo n'ibyumva ariko wowe ntaguru murasta ahubwo ni inshuti zawe kwera ko mwiba abantu mukababuza amahoro ntago mukira abarasta ahubwo muri aba babilene nimba araba babilone abona aba babilone nawe ahubwo ni urimo vie nje ndo mu babilone abarasta twebwe ubu nka twarashe ibibazo twebwe abarasta twarashe ibibazo reba hano akira komze ushaka kubinkorera mbabaru binkorera wallahi ndumbire kubinkorera ndabigukorera si inkorera wallahi ndumbire nana musatsi se nana mata nari mushire mbabaru binkorera eh ya la do iki gine iki ni gombi camanyarwanda iyo ni kawo akiri ya numuhani yambe umva nkubwire umva kubwire umva kubwire iki gihumbu gifate wiyogoshisha urabyumva neza nari muzima ubu mwana muzima kuranuka umva kubwire wallahi kuranuka ntu bava mu musirikare mwiza Rachari mutoye bavamo umusirikare mwiza cyane. Ntabwo bavamo umusirikare. Twe turasutundi tuboro turutumiza ko nago nafata. Eh murasutundi tuboro. Ntabwo urasiriga igihugu cyate. Awapi. Yo. Ariko boro zo turazira. Akiri iki gihumbi. Asante sana kabisa vitako reka mfata kandi kamutani imbere. Umva eh umva kubwire umva nungu tsigitekerezo uretse gato. Tizi ico gihumbi kwereke ntakibazo. Kinga ruri. Ndi kawa se nawe. Umva kubwire. Akira akira kaskuje kuri moto akira. Unahangize? Akira eh. Hari bikabisa. Akira kaskuje kuri moto. Hata bo urumva. Zishimo naragowe yewe. Uyu yakavayemo umusirikare igihugu kigenderaho. Nundi wowe ari kumera nka vie wanje nuko vie yabaye Babylon utanga amafaranga. Vie wowe yabaye Babylon. Sana wallahi. None niwe rasta gusa. Babari wanje zahubwo nawe kubigega. Reka nze umunsi wanyuma gaho kuba rasta wawe ushobora kuba ari uyu ntawamenye. Akada. Kamanze telefone umuntu gato. Aba kubigega se? Itonde gatoya. Telefone umuntu. Yego gasongo. Salama wanje salama bimeze bite wa gasongo wanje eh wageze kuri saro sara wagoshera eh hari umuhungu ngiye kukuzanira ariko viere ni umuhungu ngiye kukuzanira ngo gaso buretse gaso buretse ayiwe kiranyize neza gaso ese uko niriruka kigatwa bakagaruka bagatwara moto ndi kurengera kasi kiranyanye songa kubitwa ni ngo